kabona umwana w'urubyiruko yifatiye umwanzuro ko mu myaka ya 20 n'ingahe nta mugabo azashaka nta buko azakora akanzura ngo avuga ngo nubundi ntagikwe ntago mujye mubyumva se cyangwa se akanzura ngo nubundi sinzisazira nzakenyuka akanzura agashyira conclusion ngo nta myaka ijana nta myaka ijana ntagikwe nimujye mubumva ukabona arimo aragendana n'umusaza w'imyaka 80 undi afite 20 n'ingahe ukamubwira uti nyaboneka nyaboneka ibyo ni ibiki bitangiye kwaduka ngo nta birenze byarengereye ahubwo ibyo ni ukubura ibyiringiro ibyo ni ugucika intege mu buzima ibyo ni uguhuma amaso ntureba imbere haleluya ni ukubura inzozi ni ukudatekereza kure ni ugupfa ugapfa uhagaze Bwana asifiwe nta birenze nta myaka ijana umuntu akajya mu biyobyabwenge akiyandarika akajya mu businzi n'ubusambanyi akamugwagwa akavuga ngo n'ubundi ejo simpabona duhaguruke niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo mugende tugiye gukora iki kubwiriza ubutumwa bwiza harimo ubuzima mu ijambo rya Kristo n'ubundi uri umuntu you are not angel nk'abantu batinda gushaka abagore ngo jyewe ngo nzabanza nsenge mwereko mishurirwe ninjye gushaka maze imana makamarayika reka nguhe amakuru nta muntu ushakana na marayika nta n'umumarayika ushaka umuntu abantu bagira gute barashakana shaka umuntu mugenzi wawe yesu ashimwe cyane rero kuba umuntu ugatekereza ko hazaza marayika uvuye mu ijuru uri perfect akaba ari ukorera imana uri muri besha uri muri tinza mbabajwe n'uko uzabimenya ugeze mu zabukuru ugatangira kwicuza ntabwo tuzemera guha satani abacu ntabwo tuzemera gushyira mu maboko ya satani abacu n'ibyacu haleluya hanuka wicika intege senga gishaka haleluya rwanda ku bawe rwanda ku bawe kubera iki wakeme ugacika intege hari uwavuze ngo uburenganzira buraharanirwa ntibusabirizwa ntabwo uzicara rero ngo urambye ngo uvuge ngo mana ngo n'ubundi urabizi bati imana irabizi ubusa icyo utabona n'icyo mbisha nigendere kubyaha igihe cyo kubyuka kirageze igihe cyo guhaguruka kirageze igihe cyo kwinjira mu mbaraga z'imana kirageze turambiwe amagambo adafite imbaraga turambiwe siporo zidafite imbaraga turashaka imbaraga z'imana turashaka kubona imana ikora bwana sifiwe turi buganire bavuga ngo tabita haguruka kandi ni ijambo ryerekeranye n'ubutware duhabwa n'imana aravuga ngo kandi yopa hari umugore w'umwigishwa yitwaga nde tabita nkunda ko dusoma twese tukagendana risobanurwa ngo doruka uwo mugore yagiraga imirimo myiza myinshi n'ubuntu bwinshi muri iyo minsi ararwara arapfa bamaze kumuhagira bamushyira mu cyumba cyo hejuru kandi kuko iruda hari bugufi bw'iyopa abigishwa bumvise ko petero ari yari bamutumaho abantu babiri bamwinginga bati ngwino uze iwacu ntutinde tatu n'icyenda petero arahaguruka ajyana nabo asohoyeyo bamujyana muri icyo cyumba cyo hejuru handi bashyize tabita abapfakazi bose bahagarara iruhande rwe bararira bahagarara barira berekana amakanzu n'imyenda doruka yagize gute yababoheye akiriho
mirongo ine Petero abaheza bose kubaheza no kwabwa ngo mwigiyeyo mwe mugiye ku ruhande arabaheza abaheza bose arapfukama arasenga ahindukirira intumbi rya jambo rero twahaye umutwe n'iryo yavuze ahindukirira intumbi ati Tabita haguruka Tabita haguruka dusubiremo Tabita nitegeko ntago arimo kuyisaba ntago arimo kumwinginga n'amagumbira ihagurukira oya Tabita harimo akantu kavuga ngo ndagutegetse Tabita haguruka arambura abumbura arambura amaso abonye Petero arabyuka aricara twaze dukomere Imana mashi kubw'icyo gitangaza Imana yari ikoze murongo wa 41 aravuga ngo Petero amufata ukuboko aramuhagurutsa maze ahamagara abera n'abapfakazi amubaha ari muzima bimenyekana iyo pahose benshi bizera umwami nuko amara iminsi myinshi yopa acumbitse kwa Simoni w'umuhazi ubwo urumva yavuga ku butumwa bwiza amen Yesu ashimwe cyane ndagira ngo dushimire Imana cyane kuko hari habantu bakurikirana ubutumwa bwiza kandi bakagira gute bakanabwandika haleluya barabukurikiranye ariko ntibabyihereranye ahubwo baranabyandika bayabowe n'umwuka we mu by'ukuri iri jambo nshaka kuvugaho ni ijambo ryerekeye ubutware duhabwa twahawe biciye mucyo Kristo yakoze ku musaraba cya kindi wa muririmbyi yatubwiye Yesu ashimwe cyane kuko iyo bitaza kuba Yesu n'umurimo yakoze ku musaraba nta guhamya kwa kagombye kuba guhari twese ntacyo kuvuga tuba dufite yewe n'intumwa zari kugenda zihisha zikatorongera zikabura zikazima bikarangira ariko kuba umurimo Kristo yakoze ku musaraba haleluya agapfa yarangiza agatsinda n'urupfu akagira gute akazuka byahaye intumwa guhagarara ku cyo bemeye haleluya bakagenda bamamaza Kristo n'imbaraga ze ubagishije impaka bakatangira guhugura ibimenyetso byerekana uwo bizeye ko yatsinze isi yatsinze icyaha yakuyeho byose yarapfuye agira gute aranazuka abandi bamamazwa bose barapfa ariko ntibagire gute ntibazuke ariko Kristo yarapfuye arangije agira gute arazuka Tabita gira gute haguruka ni amagambo yavuzwe na Petero haguruka arabibwira nde intumbi nta buzima nta byiringiro umwuka uhumeka sinamukeya byibuze washizemo bamwogeje bamwambitse bamujyana mu cyumba cyo hejuru bategereje kugira gute gushingura haleluya haleluya ariko ngo ntabwo hari kure cyane naho Petero yari ari intumwa zari zaje zimwe muri icyo kiri abarokore bamwe baraho ngaho noneho babona ukuntu abantu barira n'imyigaragambyo abantu barimo gukora ngo barongorerane nta kuntu twatumaho Petero nta kuntu twamutumaho ngo batumaho nde Petero ngo baramubwira ngo mvuba ngo nutinde
Hallelujah. Ngo Petero araza ahageze asanga abantu bahurira ku muhanda, abantu mfubyi, abapfakazi, community yose, abaturanyi bose, buri muntu afite akantu, umwenda, agakanzu, agaci, buri wese yazanye ubuhamya guhamiriza ibyo Tabita yabakoreye atarapfa. Bavuga ngo yapfa gute, twamubura gute, twamuhomba gute, kandi ufitiye umumaro ukomeye. Ntibishoboka, ntego bikunda, turabyanze. Mana, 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 Tabita agomba kubaho. Bwana asifiwe sana. Mu minsi yashize turi muri seminari, hari ibyo twaganiragaho n'abakozi b'Imana gusa. Muri iki gihe cyo gufunga insengero kugira ngo zuzuze ibisabwa, ikibazo kirabaza ngo se igihe bafungaga urusengero byagenze bite, cyangwa iyo bagufungiye bigenda bite? Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ikavuga turi mu bwubatsi, urumva ahandi twakoreraga ntabwo hagira gute, harafunze. Ariko ntabwo nigeze mbona umuntu n'umwe aza, ubwo nabigereranije ko ubwo ari Tabita wapfuye. Ntabwo nigeze mbona umuntu n'umwe azana agatenge ngavuga ati reka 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 reka, murufunze ntabwo twabaho, murufunze twaba duhombye, muri dore nibo badukoreye ibi, nibo badukorera iki, nibo badukorera na kiriya, ubuzima bwahagarara muri community. Nta n'umwe wavuze ibyo byampaye umwenda ko ntacyo ndakora. Yes. Yes, ashimwe cyane. Ntacyo ndakora. Niba urusengero rufungwa, nihagire ni nurira ngo turahombye, keretse abarusengeramo atari community ituye aho. Ubwo urumva hari icyo twakoze? Yesu ashimwe cyane. Ndimo naganira n'itorero n'abakristo. Murahari? Murahari? Wenda namwe hari abafungiwe nk'uko nanjye ku ishami bafunze. Mumbwire iwanyu habaye akantu k'imyigaragambyo, buri wese aravuga ati ye baba we ati yazuye urusengero rwazuye uyu, cyangwa barishimye bata urusaku rwari twishe, ntibasakuzaga reka turuhukemo. Bavuze gute mwebwe aho muturanye? Yesu ashimwe cyane. Ariko Tabita, umuntu umwe utari urusengero, utari ishyirahamwe, Tabita umuntu umwe, haleluya, ngo yarapfuye, gupfa kwe gutera ikibazo muri community. Barahaguruka bose ngo impfubyi, abapfakazi n'abandi, ngo bose bazane ibimenyetso bivuga ngo nduruye ni wa Tabita, ngo kuba nambaye ni Tabita, kuba ndiho ni Tabita, n'ibi ni wowe wabikoze. Ntabwo yapfa, turabyanze. Petero bahageze arebye ukuntu abari bapfakazi bari bavuga, arebye impfubyi, arebye ukuntu community yateranye, ngo arabaheza bose. Nko kubabwira ati gusenga kwanyu kumvikanye, mube mwigiyeyo. Haleluya. Ngo arazamuka mu cyumba cyo hejuru, bamwereka aho Tabita ajyanye intumbi ya Tabita. Haleluya. Haleluya. Ngo ako kanya murongo wa 40 n'uwa 41 haravuga ngo Petero abaheza bose, arapfukama arasenga, ahindukirira intumbi ati Tabita haguruka.
arambura amaso abonye Petero arabyuka aricara Petero amufata ukuboko aramuhagurutsa maze ahangira gute ahamagara bera ryateraniro bara Kristo b'abarokore bateraniye aho ahamagara bera n'abapfakazi amubaha ari muzima komera amashyi Petero haleluya mbega Petero ejo bundi nabonye akantu ku social media kavuga ngo Mose wa kera ngo na Mose w'ubu Mose wa kera yarambuye inkoni ku mazi ngagira gute acikamo kabiri amwe asigara ruguru andagira gute abantu nze bagira gute barambuka Mose w'ubu ukuntu byagenze yageze ku mazi arambuye inkoni umuhengeri waturutse hariya akizwa n'amaguru ariruka n'inkoni ngo ni ba Mose b'ubu ngubu Yesu ashimwe cyane mbese ni ubuhe butwara ni iki cyatumye Petero atinyuka ni ukwigerezaho atinyuka kuki atatinye ngo arebe abantu bateraniye aho ngo arebe intumbi yashize mu mwuka ngo narangize atinye avuga ati singiye gukorwa n'isoni none namusengera nacyo none nagira icyo nkora bigapfa kuki atati niki cyamuteye gutinyuka agatinyuka guhindukirira intumbi akayivugisha itumva akayibwira ngo tabita haguruka niki cyabimuteye haleluya niki cyabimuteye erega Mose na uhari erega Petero na uhari uyu munsi hari nde hari wowe nanjye ese Imana iracyakora Imana iracyariho muremo murambeshye murabivuga mutabyizeye Imana iracyakora yego ni gutya ndareba ku mitwe oya ni gutya Imana iracyakora aya n'abahengekaho gato akavuga ati bigendemo gace Yesu ashimwe cyane aba bagabo ba Petero ni bantu ki ese bari bakozwe mu izahabu ni abantu bavuye mu ijuru baje aho n'abantu hamwe niki cyabateraga gutinyuka niki cyabahaga ubutware niki cyatumaga badatinya n'intumbi haleluya bahamyaga ubutumwa bwiza bashize amanga Petero ngo yigeze gusohoka rimwe igihe umwuka wari yamanukaga ku munsi w'umuganura munsi wa Pentekote umwuka wera yamumanukiye yuzuye ari mu mavuta arimo ngo arahaguruka aravuga ngo umva abagabo bene data ntabwo twasinze nk'uko bamwe barimo kubivuga babitekereza haleluya nta n'ubwo twasaze ngo ahubwo wa Yesu mwishe mukamubamba ni ukoze ibingibi mureba haleluya asohoza isezerano yatubwiye ko azasuka umwuka wera none yamwohereje uyu ni umwuka wera n'imbaraga z'Imana ngabwiriza abantu ngo abantu barabaza ngo none ubwo abamukurikiye abamwizeye abagiriye neza akabagororera impano y'umwuka twebwe abamubambyeho nagiye kutumara turabigira dute babura igisubizo bajya kubaza Petero none twebwe tugeze dute bari bazi ko agiye kubabwa ngo ufate amasengesho y'iminsi 40 ngo ufate amasengesho y'umwaka oya ntabwo ariko yabivuze yaravuze ngo mwihane mwigire gute mwihane haleluya maze iminsi yo guhemba ibibona kugira gute iza
nimukizwe nimwihane nimwakiriye umwami Yesu mwemere ubutumwa bwiza maze isezerano rirabi cyanyu n'abana banyu Yesu ashimwe cyane ngo uwo munsi hakizwa bana batijwe ibihumbi bingahe ari wowe wabwirije hagakizwa ibihumbi bitatu bakanabatezwe ntabwo twagukira wajya ushaka ko aho ugeze hose babivugaho babimenye ko ariyo wabwirije cyagihe hagakizwa abantu ibihumbi bitatu bakanabatezwa mubivugeho mujye mugashyiramo babone ko ari iki niho bipfira niyo mpamvu Imana yavuze ngo icyubahiro ni icyayo nta n'undi izakigabana nawe Yesu ashimwe cyane umuntu asengera umuntu umwe gusa igitangaza cyabaye agashaka ngo bibanze byumvikane na buri wese amenye ko ari wagize gute si Imana ikiba Imana yivaniramo akarenge kamwete ngaho agasigara yumye Yesu ashimwe cyane bakristo bavandimwe ijambo ry'Imana avuga ngo uko Yesu yari ari kera na n'uyu munsi niko ari ni nakazahora ibihe byose nimba Yesu yarakizaga kera na n'uyu munsi aracyakiza nimba yarazuraga kera na n'uyu munsi aracyazura nimba yaratanze ubutware n'ubushobozi kera na n'uyu munsi aracyabikora mbese niba ufite ikibazo cyangwa nitwebwe dufite ikibazo aracyabikora hari ibintu ndambiwe maze imyaka itari myinshi ariko ndibuka ko guhera muri 96 nkikizwa natangiye kuvuga ubutumwa 96 nibwo nakijijwe ntangira kuvuga ubutumwa ndi umwana ndi muto bindi nari narabyigiye muri Sunday school ubuzima bwanjye ntabwo nakundaga kuzakorera Imana numvaga nzayubaha kuko nari nzi ko ihari nari narabonye ibitangaza ikora ariko iby'umuhamagaro nkabona birusha nkumva by'umuntu yakwepa ariko kuva icyo gihe kugeza uyu munsi turacyari mu butumwa bwiza ariko isengesho ndimo gusenga muri iyi minsi niribwira Imana ngo nutajyana nanjye singenda nimba ni ukugoma mu ngira inama muve hano musengeye ariko nayibwira ngo amagambo gusa nashaka aba ya motivasiyo abantu bari hari bakamotiva abantu ku entertaining abantu bakajyoha agakomedi kakajyamo bagaseka bakanezerwa umuntu akaba ari isaha imwe isaha ebyiri ariko tugahaguruka nta kirema gihagurutse tukagenda nta muntu wihanye tukagenda nta gitangaza kibaye amagambo gusa atarimo imbaraga ntabwo nyashaka nunantumira nakubwira ngo ntabwo mbishaka kubwiriza ntugire ngo naguye ndacyafite ako kantu ko gusengeramo Yesu ashimwe cyane turambiwe amagambo gusa itandukaniro ririhe itandukaniro ririhe torero baririmbye itandukaniro ririhe kubwiriza neza hari ababwiriza noneho buri wese akagenda avuga ati hariya nzasubirayo ati arasetsa stress zose zikavaho Yesu ashimwe cyane hari abazi kuvuga neza hari abazi kuzana point na point ariko point itari bunkorere ku kibazo cyananiranye ngo kiveho menye ko ari Imana igikoze ndabigenze birangohera nibyo ariko imbaraga zirihe sinzi nimba mwibaza ikibazo nibaza ariko njye ndibaza imbaraga zirihe amagambo gusa adafite imbaraga power dukeneye imbaraga zihindura zigahindura ubuzima zigahindura community Yesu ashimwe cyane zigakiza indwara birabangaho Yesu Kristo yagendaga hose ngo ibitangaza byarakorekaga Yesu ashimwe cyane aho Yesu yagendaga hose ibitangaza byagiraga gute byarakorekaga abamwizeye aribo ntumwa nibo turimo kuvuga ba Petero biravuga ngo ku rusengero ku irembo ryitwa ryiza ngo hariho ikirema cyasabirizaga ngo kibabonye kirabasaba icyantangaje nubwo bari bakomeye nta feza n'izahabu bari bafite
ubudusatsa ba pasteri nta dolari ijana wasangamo suko wenda batayafite bashobora kuba yafite ariko rimwe na rimwe bashobora kuba bagaragara neza nka Petero na Yohana ariko ndagira ngo mbabwire ngo kuba uri dolari ijana mu mufuka ntibikuvanamo imbaraga z'Imana kuba udafite feza n'izahabu ntibituma ushobora kuvuga ngo ntacyo ufite oya ahubwo ufite ikirenze feza ufite n'ikirenze izahabu ngababonye arabasaba ngarabatumira ategereje ko hari icyo bagiye kumuha ngo baje bambwira ngo ifeza n'izahabu ndakurahiye ntabyo babagaho ariko we mwanga ariko ibyo ntabwo bavuze ko ntacyo dufite icyo dufite wa mugabo usabiriza icyo dufite yaba wa muntu we wowe urishakira ifeza gusa wowe urishakira izahabu n'ubu hano hari abaje icyifuzo ari amafaranga gusa hari umugenzi wanjye ni inshuti yanjye yarambwiye ati pasta ngiye kubona mbona arakomanze twari ahantu kuri hoteli ava ku cyumba cye numva arakomanze ku cyumba cyanjye araza ati pasta ati reka nkubwire ni ati umuntu uzagutuka ngo uragapfa udakize atazaba aguhemukira ati umuntu ukubwira ngo urakabura amafaranga aragatsindwa n'Imana asubirayo ndasigara mbyibazaho ese uyu muvandimwe avuye ku cyumba cye araje arakomanze ndakinguye arambwira tuzagutuka ngo uragapfa udakize ati ubukene buragatsindwa ndibaza sigara mbitekerezaho yesu ashimwe cyane sigara mbitekerezaho ariko reka mbabwire ushobora kuba udafite n'amafaranga ariko ntibikuvanamo imbaraga z'Imana ifeza n'izahabu ntabyo bari bafite ariko baravuga ngo icyo dufite turagira gute turakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende ngo bamufate ukuboko baramuhagurutsa arakomera arahaguruka ikikwereka ko ibyo yakiriye nyuma byarushye bya mbere ibyo yari yasabye byose yabitayeho yesu ashimwe cyane abitaho abisiga inyuma ngo yinjirana nabo mu rusengero ahimbaza Imana imbaraga ziri he ibiduca intege ni byinshi ikibazo si ukuvuga ngo uwo Imana ikoresha kuko Imana ntizakoresha abamarayika mwari mubizi hari igihe uvuga ngo yewe ndi umuntu ndi umunyantege nke n'ubundi igisobanuro cy'umuntu ni umunyantege nke ibyo rero satani ntabwo yabigufungisha akafuka ku maso ngo unanirwe kugera ku ntego zawe n'ubundi uri umuntu you are not angel ni nk'abantu batinda gushaka abagore ngo yewe ngo nzabanza nsenge mwereko mishurirwe ninjye gushaka maze Imana makamarayika reka nguhe amakuru nta muntu ushakana na marayika nta n'umumarayika ushaka umuntu abantu bagira gute barashakana shaka umuntu mugenzi wawe yesu ashimwe cyane rero kuba uri umuntu ugatekereza ko hazaza marayika uvuye mu ijuru uri perfect akaba ari ukorera Imana uri muri besha uri muri tinza mbabajwe nuko uzabimenya ugeze mu zabukuru ugatangira kwicuza yesu ashimwe cyane Imana niyo mana Imana niyo mana niyo perfect niyo byose wowe uri umuntu ukeneye imbabazi n'imbaraga z'Imana ukeneye ubuntu bw'Imana niyo yonyine igushoboza ijambo ry'Imana avuga ngo nshobozwa byose na Kristo uma Imana Dawudi se ntiyari umuntu ntigeze acumura yaracumuye cyangwa ntiyacumuye Mose ntiyari umuntu yaracumuye cyangwa ntiyacumuye bamubwiye gukubitaho rimwe akubitaho kangahe ninde wundi mushakira abantu haleluya mubanzane Aburahamu se Isakuru zakwize we yanakoze icyo nakora reka ndeka kubivuga bitazamba ariko sinabikora ariko reka mvuge ibyo yakoze yihakanye umugore we mwarabisomye bagiye ahantu guhaha inda n'imbi nati umugore ninkomeze kugira gutya turahomberamo byose none wa mugore we
nubwo umwami akureba akaza kugukunda genda avuga ngo ni mushiki wanjye shwe yatabawe n'imana yamwihakanye da kandi babyumvikanye yesu ashimwe cyane none se utari umuntu muri bibiliya imana yakoresheje ibitangaza n'imenyetso ninde ko na Pawulo nawe yakoze ibirenze ibyo none utegereje ngo marayika azaze cyangwa imana ibanze guhindure marayika ngo ubone kuyikorera oya imana irabizi kuri umuntu yesu ashimwe cyane niyo mpamvu yakurwaniye urugamba kristo niyo mpamvu yagupfiriye kristo niyo mpamvu yakubereye umutambyi kristo niyo mpamvu yakumereye amaraso kristo niyo mpamvu yatsinze byose ku bwawe haleluya igisigaye ni ukumwakira ukakira n'ubutware n'ubushobozi n'umurimo yamukoreye ku musaraba yesu ashimwe cyane uri umunyambaraga nimba warizeye yesu uri umutsinzi nimba warakiriye yesu uri umwana w'imana haleluya nimba warakiriye yesu yesu ashimwe cyane nawe imana yagukoresha nk'uko yakoresheje nde petero ugiye kumvura uti reka mbabarira wowe ntabwo nzi ariko imana irakuzi igihe simuzi ariko imana irakuzi umugabo umwe witwa Gideyoni muramuzi yari bucura kwande umuhererezi kwa Manase si byo iwabo barahingaga na bene wabo n'abandi bagahinga bajya gusarura hakaza abamidiyani akaba aribo basarura bajya kuvuga bakabakubita ni ukuvuga ngo ibyo bakoraga byose nta cyubahiro cyari kirimo kari agasuzuguro cyari igihombo basaga nk'abatawe ibyo bakora bakabikora bagerageza gukora rwihishwa kugira ngo byibuze barebe ko hari akantu ba abamidiyani batabibona yesu ashimwe cyane umuntu nk'uwo rero niwe marayika yatunguye ahantu yihishe asekura ingano munsi y'igiti ngo marayika ava mu ijoro ariko ni mu nyungura nawe wagira ngo ni umushinyaguzi ngo araze no kuri Gideyoni ngo aramusuhuza ngo uraho wa munyembaraga we ugira n'ubutwari ngira ngo Gideyoni yavuze ati uyu muntu ntanze icya mbere ndihisha hano icya kabiri ibihora bitubaho duhinga abandi bagasarura bihoraho ikindi famiye mvamo ntayizi ntazi uwavugana nawe bwira ukongera uti ni wowe imana irimo kuvugana nawe nta Gideyoni uri hano yesu ashimwe cyane ngo marayika akomeje kumubwira Gideyoni aramubwira tumva wa muntu yewe amubwira uwo ari we undi aramubwira atari kuri umunyembaraga ugira n'ubutwa imana igiye kugukoresha ibintu bikomeye ati nimba agira ubutwari se ibitangaza basogokuruza batubwiye biri baravuze ngo imana yacu ya israheli yadukuye muri egiputa yakoze ibitangaza ibyo kwa ba farawo ibyo byose turabyumva none birihe turabishaka birihe iby'amagambo gusa n'amakuru n'amateka ntabyo dushaka twebwe ba Gideyoni turashaka ibyo bitangaza birihe haleluya bene data reka duhaguruke dusenge ntabwo mvuze ko muhaguruka mu ntebe mwe mwicaye ndavuga duhaguruke ijambo twakoresheje tugire gute dusenge imana uhereke wari umugambi wayo kutwara iyo mpamvu mu itangiriro havuga ngo tureme umuntu mu ishusho yacu ase natwe atware waremewe gutwara kudomina waremewe gutwara gutegeka waremewe kuyobora haleluya byose urabishemerewe mu butware harimo power na light harimo imbaraga zishyira mu bikorwa n'uburenganzira amina
njamuna gutanga urugero kuri police. Police niyo yaba ari umuntu muto muto ariko akaba yambaye wa mwambaro wa traffic ahagarara mu muhanda n'ifirimbi niyo waba utwaye toni ya zahabu birakureba, niyo utwaye rukururano uvuga ngo mvuye kure za Dar es Salaam birakureba, azamura akaboko mu butware ahabwa na leta ukavanamo imyuka yose n'amaferi n'amavitesi ugapangura mpaka ugaparika. Yashaka nagusohoza akabanza akazenguruka agenda azenguruka mu butware bwe ari kuvuga ngo yafande mwaramutse mumeze neza kandi wenda nta nipeta afite, ukazenguruka akazenguruka kavuga ngo vuze ihoni ukavuze ihoni niyo waba upima ibiro 200 birakureba. Haleluya, haleluya. Afite ubwo butware arimo arabukoresha neza. Yesu ashimwe cyane. Amen. Arabyemerewe kandi arimo arabikora. Bwana asifiwe. Imana yaturemeye gutwara, yaturemeye kugira gute gutwara. Ntabwo Imana yakuremeye kubebera kwihishahisha ikimwaro buri kanya kwihishahisha kubebera. Oya, ibyo byaje Satani amaze kubesha Adamu na Eva. Bumvira Satani banga kumvira Imana bica itegeko jima kwihisha kuraza rero batangira kubebera no kugira gute no kwihisha batakaza ubwiza n'ubutware bari bafite. Haleluya. Ariko aho ngaho aho hagwa irindi sezerano. Yesu ashimwe cyane. Hagwa irindi sezerano rikomeye rihanura ibya Kristo Yesu. Intambara zakurikiyeho zose kuva igihe cyo Adamu gucumura ntabwo zagaruye umuntu. Inyamaswa zitafite inenge nk'uko wavuze, amategeko hajyaho abatambyi n'abami, ibyo byose ntabwo byagaruye umuntu. Niyo mpamvu habaye indi nama ivuga ngo ninde natuma, ninde watugendera, ninde wamena ibimenyetso akagira gute akanabumbura iki gitabo, wabumbura iki gitabo akamena n'ibimenyetso ngo habura n'umwe. Aho niho hari hakomeye iyo akomeza kubura ngarika intare yo mu muryango wa Yuda. Yesu Kristo mwana w'Imana, Yesu Kristo mwana w'Imana, Yesu ashimwe. Yemera gushima ubwiza n'icyubahiro, ntiyabikundira, ntiyabundira ubwiza, ntiyabundira icyubahiro kwicara iburyo bwa Data mu ijuru. Asiga byose araza muri iyi si. Yitwa Emmanuel, abana natwe, agendana natwe, akurana natwe. Haleluya. Kugeza igihe ngo yagiye kumusaba, agiye kumusaba hari ikintu gikomeye. Satani yaravugaga atuyu namugeragereshije icyaha arakinesha. Aho niho Kristo atandukaniye n'abantu, yanesheje icyaha. Yesu ashimwe cyane. Icyanesheje Adamu wa mbere, Adamu wa kabiri ariwe Kristo yagize gute yakinesheje. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yemera kuba igitambo, aba igitambo gihoraho rimwe na rizima. Nta hene, nta ntama, nta ntundura, nta bimasa twongeye gutamba. Njya mbona hari ibihugu bagitamba n'amadini mwagitamba ariko ntabwo barahishurirwa icyo Yesu yakoze. Bwana asifiwe. Yemera kuba iki igitambo. Haleluya. Yongera no kuba umutambyi nyawe. Abandi bajyaga gutamba baziritse, si byo se? Kuko ahera ntabwo wahajyaga uko wiboneye. Uwo bavangagiye rero batanamwizeye nawe bakamuzirika kugira ngo bumve ko akirimo uko katacumuye ariko ngo yapfiraga yo bagakurura. Yesu ashimwe cyane. Ariko Kristo yabaye umutambyi wacu burundu uhoraho na n'uyu munsi aracyadutambira imbere y'Imana. Yesu ashimwe cyane. Kristo Yesu mu gupfa kwe rero Satani yavuga ati noneho finali yanjye ni ugufunga, ni ugupfa, ni urupfu, ntabwo ashobora gucika urupfu. Ariko reka mbaze iteraniro riri hano, imva ya Yesu iracyatwikiriye cyangwa irarangaye? Yarazutse cyangwa yaheze mu gituro? Yesu yaratsinze.
Haleluya. Yesu yarazutse. Yesu ni muzima. Ibyo ni byo byiringiro byacu. Iyo hatabaho umusaraba, ni habaho amaraso ya Yesu, ni habaho kuzuka kwa Kristo, tuba twarabuze aho gukwirwa. Ariko Imana ishimwe ku bw'ibyo ngibyo. None reka mbabaze, munsubize, ni irihe jambo Yesu yavuganye natwe abigishwa be? Ni irihe jambo Yesu yavuganye abigishwa be amaze kuzuka? Nishaka nsengera aho ngaho. Haleluya. Mushaka kunyemera ngasomamo ibyanditswe? Ngiye gusoma Mateyo 28, 18 kugeza 20. Aravuga ngo nuko Yesu arabegera avugana nabo ati, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Banze mbibutse ko yacaga n'impaka kuko hari ibihuha byinshi. Bamwavuga yarazutse, abadamu barabonetse, we marayika yaraje. Hari inkuru nyinshi muri karitsiye no mu Yerusalemu, ndetse abantu bakavuga niwe utamenye ibyabaye i Yerusalemu? Ntabwo wabimenye, ubahe, ntukurikirane amakuru. Yesu rero aca impaka, nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi. Kiza nuko atabugendanye ngo avuga ngo ndabujyanye, ahubwo ngo yarabugize gute? Yarabudushubije, arabuduha, aravuga ati nuko mukene muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye cyose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mpera y'isi. Yesu yazanye ubutware bwose, urufunguzo Adamu yapfanye cyangwa yambuwe yatswe na Satani, Yesu yararugaruje. Haleluya. Ubwiza Adamu yari yarambuwe na Satani, Yesu yarabugaruje. Haleluya. Haleluya. Bwa butware waremanywe, Adamu yaremanywe ngo atware, Satani akaza kubimwaka, Yesu yarabugaruje. Yarabugaruje, waremewe gutwara, kandi ibyo Satani yanyaze Adamu, Adamu wa kabiri ariwe Kristo yarabigaruje. Acira ubutware, acira ubutware. Iyo usomye Yohana mu isengesho rya Yesu, aravuga ngo sinsabira aba wonyine, ngahubwo n'abazumva bakizezwa n'ijambo. Bivuga ngo n'undi uzaza nyuma yanjye, iri sengesho rya Kristo riramureba. None dukora iki rero? Turashaka Imana, turemeranya ko Imana ihari, nibyo? Turemeranya kuko yari ari kera na n'uyu munsi ni kari, ntajya ahinduka. Turemera ko mu mahanga yose uyubaha agakora. Imana igira gute? Ntirobanura ku butoni, ntishaka abagufi cyangwa abarebare cyangwa abanini cyangwa abatoya, abazungu cyangwa abirabura, bose uyeme akamwize agakora ibyo gukiranuka, Imana igira gute? Iramwemera. None twemere situasiyo nk'iyo Gideoni yari irimo ituneshe, tuvuga ngo n'ubundi ngo nta n'ubundi ngo byararangiye. Ibyo babyita gucika intege, ibyo babyita ku giving up, gucika intege. Ikosa utazakora mu buzima, nyumva neza, surinyeho, ikosa utazakora mu buzima ntuzagire gute? Ntuzacike iki? Uzi ibibazo turimo kurwana nabyo hanze biterwa no gucika intege no kubura ibyiringiro. Ukabona umwana w'urubyiruko yifatiye umwanzuro ko mu myaka ye 20 n'ingahe nta mugabo azashaka, nta bukwe azakora, akanzura ngo avuga ngo n'ubundi nta gikwe. Ntabwo mujya mubyumva se? Cyangwa se akanzura ngo n'ubundi sinzisazira, nzakenyuka,
akanzura agashyira conclusion ngo nta myaka ijana. Nta myaka ijana. Nta gikwe. Nimujya mubumva. Ukamubona arimo aragendana n'umusaza w'imyaka 80, undi afite 20 n'ingahe, ukamubwira uti nyaboneka nyaboneka, ibyo ni ibiki bitangiye kwaduka? Ngo nta birenze. Byarengereye ahubwo. Byarengereye. Ibyo ni ukubura ibyiringiro. Ibyo ni ugucika intege mu buzima. Ibyo ni uguhuma amaso ntureba imbere. Haleluya. Ni ukubura inzozi. Ni ukudatekereza kure. Ni ugupfa. Ugapfa uhagaze. Bwana asifiwe. Nta birenze. Nta myaka ijana. Umuntu akajya mu biyobyabwenge akiyandarika, akajya mu businzi n'ubusambanyi, akamugwagwa na za zindi zifite amazina, akavuga ngo n'ubundi ejo simpabona. Duhaguruke. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo mugende. Tugiye gukora iki? Kubwiriza ubutumwa bwiza. Harimo ubuzima mu ijambo rya Kristo, harimo gukira mu ijambo rya Kristo, harimo amahoro mu ijambo rya Kristo, harimo imigisha mu ijambo rya Kristo. Niyo mpamvu Petero yatinyutse akavuga ngo Tabita, juka, haguruka, haguruka, zuka, baho, yasashimwe. Yewe niyo waba wapfuye udapfuye mu rupfu rwa Tabita. Tabita yari yapfuye urw'umubiri, hari n'abapfuye bahagaze. Nawe uyu munsi wa none ijambo rirakubwira ngo haguruka, yakubwira ngo zuka, yakubwira ngo haracyari ibyiringiro, birashoka. Haleluya. Wikihara, wipfa zuka, wipfa zuka, wirekeraho gusenga. Hari n'usenga agasengera abana, agasengera umufasha, agasengera urugo, yagera akavuga ati umva ndarambiwe n'ibiko byakabaye. Uzi icyo bavuze? Bavuze ngo Sata wandwanije, none ndumva ndushye, batwari, mbashyize mu maboko yawe. Ntabwo tuzemera guha Satani abacu. Ntabwo tuzemera gushyira mu maboko ya Satani abacu n'ibyacu. Haleluya. Haguruka wicike intege. Senga, gira ishyaka. Haleluya. Rwanda ku bawe, Rwanda ku bawe. Kubera iki wakemera ugacika intege? Hari uwavuze ngo uburenganzira buraharanirwa ntibusabirizwa. Ntabwo uzicara hariya ngo urambye ngo uvuge ngo Mana ngo n'ubundi urabizi. Bati Imana irabizi, ubu si icyo utabona ni iki? Misha nigendere kuryama. Igihe cyo kubyuka kirageze. Igihe cyo guhaguruka kirageze. Igihe cyo kwinjira mu mbaraga z'Imana kirageze. Turambiwe amagambo adafite imbaraga, turambiwe siporo idafite imbaraga, turashaka imbaraga z'Imana. Turashaka kubona Imana ikora. Bwana asifiwe. Muhaguruke dusenge Imana. Muhaguruke dusenge Imana. Dore ibanga rya mbere rizagushoboza gutinyuka no gushyira amanga nka Petero no gukora ukoresheje ubutware wahawe. Icya mbere ni ukwizera ubutumwa bwiza no kwakira isezerano Kristo yaduhaye. Wizere ubutumwa bwiza, wizere ijambo ry'Imana, ko ijambo ry'Imana ari ukuri, ko ibisomwa bivugwa Bibiliya ni ukuri. Ntabwo ari ibihimbano, ntabwo ari sitori zituma gusa habaho. Oya, wizere ijambo ry'Imana, wizere ubutumwa bwiza, umenye ko Yesu Kristo ariho, yaje mu isi, yapfiriye abantu, yagiye ku musaraba, yamenye amaraso ye, yarapfuye, aranazukwa. Uyu munsi ni muzima. Ubanze ubimenye, ubanze ubyemere. Haleluya. Mu kwemera kwawe ntuzashidikanye ku magambo y'Imana, kuko hari igihe isi icanga abantu, umuntu akavuga ati ariko buriya ntibyaba ari sitori z'abazungu gusa, ubundi byaba ari ibintu gusa bigutamporiza ngo umwanya uba ugenda. Oya, ibanga rya mbere, izere ubutumwa bwiza kandi wakire n'isezerano Kristo yaduhaye, n'ubwo butware n'ubwawe. Na nyuma ya hano hari irindi sezerano tuzabana n'Imana. Kristo azagaruka gutwara itorero. Ibanga rya kabiri, senga uramye.
ramya usenga himbaza imana ramya imana ikunda icyubahiro yishimire yizamure yikuze yikira bugufi uyiramye uyisenge haleluya hari imiranga mu gusenga hari imiranga mu kuramya n'intwari ikomeye cyane iyo dusenga imana iruhu ni umwana muto ngo uzi gusenga nawe arumvikana iyo uramye imana iranezerwa senga uramye imana ntushake imbaraga se ndimo ndakubwira ibanga irya gatatu ijambo ry'imana no kumvira ijambo ry'imana no kumvira reka mbabwize ukuri muzabigenzura nudasoma ijambo ngo ubumbure bibiliya utangire mbere na mbere habayeho umucyo usome nudasoma nta mbaraga uzagira pe uzafata umwanya wawe munini umare kuri social media fata umwanya wawe munini ujye mu kazi n'umugisha akaguhemba kandi n'umugisha ariko ugomba gushyiraho umwanya wo kurya ijambo ry'imana umutsima w'ubugingo ubumbure bibiliya uyisome abafite ingo n'imiryango uyisomere n'umuryango wawe byibuze rimwe mu cyumweru uvuge ngo rimwe mu cyumweru dusoma ijambo ry'imana niyo waba umurongo umwe n'imbaraga zikomeye n'ibanga rikomeye ya kane ndasoreza ku ya gatanu guhamya guhamya no guca bugufi kandi guhamya biroroshye ni ukuvuga yesu wabonye ni ukuvuga iby'imana yamukoreye byari bimeze gutya byari bimeze gutya hari imbaraga mu guhamya bwana sifiwe kandi icy'imana yakora ntukiyitirire wemere guca bugufi icyubahiro kibe icy'imana icyanyuma kumenya ko igihe ari kigufi igihe ntigihoraho niyo ahandi hawe wakwirondereza igihe kizagera ibyawe biveho n'ubudawudi ntagihari hari abavuga ngo ntaziteranya da reka singiye kujya mu bintu ntazi ibyo bintu ukumva bamfata gute se uko bagufata kose bagufata nk'igikomangoma bagufata nk'umuntu w'umunyabwenge w'umuvipi igihe cyawe kizashira igihe ni kigufi imyaka irashira amahirwe ntahoraho koresha igihe wahawe nimba imana yaraguhaye ubwenge koresha ubwenge wahawe nimba imana yaraguhaye impano koresha impano wahawe icy'imana yaguhaye gikoreshe hari n'abariho uyu munsi baryamye gusa ntashobora gusohoka ngo agere ku gasaraba ntashobora kugera mu giporoso kubera iki umubiri waranze ntabwo agifite amahirwe nk'ayo ufite wo kwidegembya nudahagarare rero ngo winjire mu mbaraga zawe ukoreshe impano imana yaguhaye ni wowe uzabibazwa petero yahagaze mu butwari aravuga ngo tabita haguruka koko twemere tuneshwe twemeranye n'isi nk'imana ntihari twemeranye n'isi nk'imana ntikora twemeranye n'isi nk'uwiteka ntakora tubyemere nawe wemere impano yawe uyiryamishe uyitwikiye muri buri wese hari impano imana yabahaye hari umuhamagaro imana yabahamagaye iyo wagiye mu mwuka ushaka kubyuka ukakuvuga ngo ndacyahari wajya mu ntege nkeya ukavuga ngo ahangwa nta kibazo ariko uyu munsi ndashaka kuyikangura ndashaka gukangura iyo mpano yawe ndashaka gukangura umuhamagaro wawe ndashaka gukangura icy'imana yashyize muri wowe kizuke mu izina rya yesu tabita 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 zuka mu izina rya yesu zuka mu izina rya yesu baho itwikure ibyari bigutwikiriye va muri bogisi yaguhishe bagarawundi urimo ibintu bikuzengurutse ntibikwice tsinda mu izina rya yesu kandi imbaraga z'imana ziri hano muhaguruke dusenga ndagira ngo buri wese atangire gusenga dufate iminota mike yo kujya imbere y'imana no gusenga no kubwira imana ngo mpamvu ngomba gukira ngomba kuzuka ngomba guhaguruka impano yanjye igomba kuzuka umuhamagaro wanjye ugomba kuzuka
yaba n'abandi barimo kumva ijwi ry'Imana ribahamagara uyu munsi niwe nagira umutima uzuke ubeho mu izina rya Yesu wuzure umwuka wera wuzure imbaraga nshya impano zawe zikore impano zawe zizuke umuhamagaro wawe ukore umuhamagaro wawe uzuke mu izina rya Yesu ndategeka imbaraga za Satani zari ziri ku buzima bwawe zigende urupfu rwari rucyamiye umuhamagaro wawe n'impano za n'iby'Imana yagushyizemo mu izina rya Yesu bikurwaho mu izina rya Yesu akira ubuzima akira ubuzima zuka mu izina rya Yesu wa muhamagaro wawe zuka Imana yawe uzuke umuhamagaro uzuke mu izina rya Yesu Satani wishimira ubuzima bwawe atsindwe uhereye aka kanya mu izina rya Yesu reka abantu bahishurirwe bizere ubutumwa bwiza bakire amasezerano bakuramye bagusenge buzure ijambo cyawe bakumvire bayobanwa n'umwuka wera bahamye Yesu baca bugufi kandi bamenye ko igihari kigufi Imana tuzamuye amaboko yacu reka tuzamure umwuka wera tuzamuye amaboko yacu mwami turahamya kuri Imana turahamya kuri igitangaza turahamya ko ndahinduka ijambo ryawe ririsima uko wari uri kera na buri munsi ni kuri nibwo uzahora ibihe byose ntabwo wahisemo gukoresha abamarayika watoranije abantu urabambika urabeza urabatunganya urabohereza reka uyu munsi mwami wongere uvugane natwe dusabane nawe dusangire nawe tuzi umwuka wera tubahoke mu izina rya Yesu Kristo maze dutware umucyo wawe maze tuzane impinduka maze tuguheshe icyubahiro hanze hari abatarakumenya hanze hari abatakuzi hari abari mu mwijima hari abagutakira hirya no hino urabaza ngo ni nde wagenda duciye bugufi mwana twakire ubutware waduhaye twakire ubutware waduhaye twakire umuhamagaro waduhaye zamura ukuboko kwawe kuburyo nimba ushaka gusengerwa waba urwaye waba ufite icyifuzo maze ukuboko kw'ibumoso ugushyire ku mutima wawe ndategeka iyo ndwara mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti kandi zamura wizeye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti ndategeka iyo ndwara guhera aka kanya ntabwo twinginga turategeka guhera aka kanya izi mbaraga tuvuga imbaraga ziri mu ijambo ry'Imana imbaraga ziri mu izina rya Yesu zinjira mu mitsi zinjira mu maraso zinjira mu misokoro zinjira mu magufa zinjira ahantu hose mu izina rya Yesu ndetse n'amarangamutima ahura n'imbaraga nzima uhereye aka kanya umubiri wawe wose imbaraga z'Imana zicamo zikize buri bumuga bwose buri burwayi bwose mu izina rya Yesu Kristo kandi Imana ndasengera ibyifuzo bitandukanye hari abafite ibyifuzo bitandukanye ijambo ryaravuga ngo yemwe abarushye n'abaremere muze musange n'abagore turakuruhuka mu izina rya Yesu buri wese wumve gusenga kwe buri wese wumve kwinginga kwe buri wese umugirira neza mwami umuha amashimwe n'ubuhamya bushya wigira ubwoba witinya Imana irahari Imana irakuzi Imana iragusobanukiwe ni Imana yiteguye gusohoza amasezerano ni Imana yiteguye kukubera Imana ikakubera umubyeyi ikakubera igisubizo kugeza igihe uzaririmba ukaririmba ishimwe ugashimira Imana no mu rusengero ukavuga mu Uwiteka yakoze ibikomeye yadukoreye ibikomeye yankoreye ibikomeye nanjye ndanezerwa tuguhaye icyubahiro mwana tuguhaye icyubahiro data tuguhaye icyubahiro Kristo urakoze Yesu urakoze mwana w'abantu reka tumukomere amashyi mwana w'abantu